kubigendana n'ikipe ya Rayon Sport twifuza cyangwa se dushaka ko inagaruka mu Nyanza, nibyo n'uyu munsi turacyabifite muri gahunda, gusa nk'uko mubizi nta kibuga kinoze twari twagira. Icyo rero dutegereje nuko tubanza kubaka ikibuga stade ya Nyanza. Amakuru nabaha nuko ubu inyigo iri hafi kurangira, inyigo ya stade, kugira ngo noneho dutangire ibikorwa byo kubaka. Ni stade twemerewe n'umukuru w'igihugu, tukaba rero twishimiye ko iyi mvugo ye nk'uko bisanzwe ari ingiro n'ubundi stade tugiye kwibona. Ibikorwa remezo ugereranyije n'ahandi, ngira ngo burya iyo abantu bagiye kugereranya baba bakwiye no kureba muri rusange, cyangwa se ukayifata ikintu kimwe ukakigereranya n'ikindi. Nibyo koko hari ibikorwa remezo dushobora gusanga turi inyuma mu karere ka Nyanza, ariko hari n'ibindi dushobora gusanga turi imbere. Ntabwo rero twavuga ngo ibikorwa remezo byose turi inyuma, hari ibyo turi inyuma ariko hari n'ibyo turi imbere. Ndatanga ingero. Amashanyarazi biragaragara ko kuyageza ku baturage biri inyuma nk'uko nabivuze, ariko ku mazi ntabwo turi inyuma cyane nka ku tundi turere. Imihanda ya kaburimbo ntabwo turi inyuma cyane ku tundi turere. Ibikorwa remezo rero nabyo no ibijyana n'imihanda y'icyaro cyangwa se imihanda y'ibitaka, nibyo koko aho ngaho naho tubona koko tukiri inyuma, kubera ko imihanda yacu ntabwo inoze cyane cyangwa se ikoze neza nko mu turere tumwe na tumwe. Ariko nabyo ntitwavuga ko twe dufite imihanda ya nyuma mu gihugu, kuko iyo dufite iragendwa nubwo idakoze neza. Rero ntabwo turi inyuma cyane, hari ibyo dushaka gushyiramo imbaraga, ariko kandi hari n'ibyo twifuza kugera, kuko urugendo ni rurerure, kandi ingengo y'imari ntabwo yabikorera rimwe, ntabwo ibonekera rimwe, ni buhoro buhoro, twizeza n'abaturage ko ibyiza biri imbere. Hari ikindi kibazo cy'abarwayi bo mu mutwe, abafite uburwayi bwo mu mutwe, usanga batitabwaho. Ese haba hateganyijwe gukorwa iki? Abo barwayi bo mu mutwe tubitaho kubera ko turabafasha mu kugera kwa muganga bakavuzwa, ndetse tukanakorana n'amasezerano n'ibitaro bya Karesi ya Butare. Iyo dusanze umurwayi mu mutwe tubonye adafite umuryango, ariko tunashishikariza n'undi umuryango kwita kuri abo bantu, kubera ko ntabwo ari leta yonyine izashobora kubitaho, nubwo leta n'ubundi ari nayo ibitaho. Twe rero abo tubonye tubageza kwa muganga tukabakurikirana, bagaruka mu muryango tugasaba n'umuryango nawo kubakurikirana. Twari twaganiriye n'abajyanama b'ubuzima nabo ko bafasha abo barwayi nk'abandi barwayi bose, cyane cyane ikibazo kibaho nuko iyo avuye kwa muganga azanye imiti hari ubwo atibuka kwifata uko bikwiye, bigatuma rero asubira inyuma. Rero nicyo twari twakozeho kugira ngo ababonye imiti baze bakurikize amabwiriza yo kuyifata, kugira ngo bibafashe kuguma bameze neza. Elize wo Museke, akarere kubakiye ku muco Nyanza twataramye, yaba yaradusigiye ikihe cyuho kubera ko covid yatumye kitakiba. Nibyo koko covid mu bintu yabangamiye cyane harimo imyidagaduro n'ubukerarugendo. Igitaramo cyacu rero i Nyanza twataramye umwaka ushize, muzi ko twagikoze dukoreye kuri televiziyo, abantu ntibabasha kwidagadura, ndetse nk'uko mubibona n'uyu mwaka biragaragara ko ariko bizagenda. Icyuho kirahari kinini rero, icyuho kirahari kinini, kuko iyo uganiriye n'abacuruzi bo mu mujyi wa Nyanza, umunsi witwa Nyanza twataramye ni umunsi nakwita ko ari igitangaza kuri bo, kandi kuva kufite hoteli kugera no ku munyonzi w'igare, kugera no kucuruza avoka 5 cyangwa 10, umuntu wese icyo gihe yacuruza akanezerwa. Icyo gihe cyo gihe rero ni kinini, kubera ko iterambere ry'abacuruzi cyangwa se ry'abatanga serivisi muri rusange ryarahagaze bikomeye, ku buryo icyuho ni kinini, ntabwo nabasha kugishyira mu mibare, ariko kirahari gikomeye.
ati akarere kigeze kuza ku mwanya wa nyuma none mu minsi ishize karongeye karisuganya kaza ku mwanya wa mbere, se ni ikihe cyizere twaha abaturage ko tuzaguma imbere? Icya mbere nicyo cyifuzo cyacu, ni nacyo dukorera kugira ngo dukomeze kuza imbere. Nta nubwo ari uguha icyizere abaturage, ahubwo ni ugufatanya nabo kugira ngo n'undi dukomeze kuza imbere, kuko n'ubundi nibo baba babikoze, ntabwo ari ubuyobozi bw'akarere gusa, ahubwo tuba twafatanyije kugira ngo tugere kuri ibyo bikorwa. Rero icyo twifuza ni uko dukomeza kuza imbere kurushaho, kandi dufatanyije turibwira ko tuzabigeraho. Gusa ntabwo ari twe dutanga amanota, twe turakora kandi tugakoresha imbaraga zose kugira ngo turebe ko twaza imbere kurushaho, kandi tutibagiye ko n'abandi nabo baticaye. Intego yacu ni ugukomeza kuza imbere kandi tukabiharanira. Yagarutse ku kibazo cy'abantu batanga amaraporo, bakora amaraporo cyane cyane abantu bo hanze cyangwa imiryango imwe n'imwe yo hanze igaragaza ko abanyarwanda batishimye. Icyo nagarukaho navuga ku bijyana n'abanyenyanza, wenda abanyarwanda muri rusange sibyo ko naho ari kimwe hose. Navuga ngo ntawe uneza rubanda bose. Niba abanyarwanda bari mu gihugu babona igihugu kimeze neza, babona bakishimiye, babona abanyamahanga babona ko igihugu kitera imbere, bakishimiye, bishimiye kukigenda no kuba na benshi bifuza kuba abanyarwanda, hakagira umuntu ubona ko u Rwanda nta kigenda, icyo gihe wakwibaza uko areba uko ariko, ese yaba areba kimwe n'abandi bareba ibyo ngibyo? Ese abenshi uyu munsi ni bande? Ni ababona ko nta kigenda cyangwa ababona ko bimeze neza? Mu karere ka Nyanza rero uwaba avuga ko hari ibitagenda, ntabwo navuga ko ibintu si muri paradizo, ariko twakwishimira byibura ko hari byinshi bigenda neza kandi n'iterambere riri kugenda ryiyongera. Ku bavuga rero, ku batanga amaraporo, sinzi niba hari batanga raporo ku Nyanza hari ibitagenda, aramutse anayitanze twamureba muri urwo rwego, kuko abaturage benshi uyu munsi bishimiye iterambere, bishimiye igihugu cyangwa se n'akarere kabo, kuko karatera imbere kandi n'abantu barabibona, baranabyifuza kuba banakagenderera, ndetse banashishikajwe no kugira uruhare nabo mu iterambere. Aha ngaha ndabihera ko tugira icyitwa diaspora ya Nyanza, cyangwa se umurenge wa 11 wa Nyanza uri hirya no hino ku isi hose. Icyo tubona rero, cyangwa se ibyo batugezaho, baratubwira bati courage, mukomereza aho, turi kumwe, natwe turashaka kuza gufasha gushyiraho ibuye ryacu mu kubaka akarere. Aha rero numva ababa bavuga ko hari ibitagenda, nabyo twabyirengagiza, ariko kandi tuzanabikosora. Gusa igihari ibyinshi ni ibigenda, kandi turashaka kubakira kuri ibyo, no kugira ngo n'ibyaba bitagenda nabyo tubishyire ku murongo. Jean Pierre Warabiye yagarutse ku bijyana n'amarerero menshi turi kubaka, cyangwa se n'uburyo bwo kuyashyiraho, atari ko imyumvire y'abaturage irashobora kuba ikiri hasi. Ese ni izihe ngamba ziri gukorwa kugira ngo imyumvire y'abaturage izamuke? Icyo nabanza kuvuga buriya ni uko ni ikintu gishya ku muntu rero, kugira ngo acyakire ntabwo ahita acyakira uwo munsi. Niyo mpamvu turi kugenda twigisha, tugenda dusaba abaturage kugira ngo babyumve, babone ibyiza byabyo. Ntabwo umuntu yabona icyiza cy'ikintu atarakibona. Uyu munsi turizera ko uko amarerero agenda ajya hari menshi, abantu babona ubwiza bwayo, babona akamaro kayo, bazayitabira, ahubwo ari bo basigaye baniyitayeho, n'ubukangurambaga busigaye ari bo babwikorera. Turizera rero ko ntabwo navuga ngo uyu munsi birahita bifata, ariko uko amarerero agenda agera hirya no hino, abantu babona ibyiza byayo, bazagenda bayitabira kurushaho. Gusa icyo nagarukaho ni uko hari abafite nyine imyumvire iri hasi, kugira ngo rero imyumvire yabo izamuke, nuko bazaba babona ibyiza byayo, ibyiza by'amarerero, kugira ngo abone umwana wo kwa kanaka nta gihohoterwa mu rugo, cyangwa se arimo arakura neza kurusha uwe utaragiye mu irerero. Bazabona ko
nawe ari gusigara inyuma. Icyo nasaba abaturage b'igihugu badukurikiye ni uko nta mpamvu yo gukerererwa, abantu bitabira amarerero ari ayo mu rugo, home based care, ECD ziri home based cyangwa se ziri zo mu ngo, n'izi zose tuba twubatse hirya no hino, haba ku mashuri, haba muri communauté, kugira ngo abana babashe gukura neza, bakorane n'abandi, batinyuke, babeho neza, barererwe neza. Amakimbirane mu muryango nayo aracyahari. Ni mu karere ka Nyanza ingamba dufite ari nayo usanga afite uruhare runini mu bibazo ndetse n'ibibazo by'ubukene, ariko dufatanyije n'abafatanyabikorwa turimo turakora ku buryo abantu bumva ko umuryango ari ryo shingiro koko ry'iterambere nk'uko ari na politike y'igihugu. Ibyo turi gukora rero, hari gahunda zatangijwe hirya no hino. Dufite gahunda y'igikari cy'umudugudu uyu munsi, ndavuga umwihariko w'akarere, igikoni cy'umudugudu, umugoroba w'ababyeyi, isibo mu itorero ry'umudugudu. Ibyo byose ni gahunda zose zihari kandi dushyira mu bikorwa, ariko dufite gahunda yitwa igikari cy'umudugudu ifasha ababa bafite amakimbirane kubona uburyo bwizewe kandi bwiherereye bwo kuba bafashwa n'ababifitemo ubushobozi cyangwa se inararibonye gukemura ibyo bibazo. Turashaka rero ko icyo gikari cy'umudugudu gifata isura koko kigakemura ibibazo, cyane ko aho cyagiye gitangira cyangwa aho gikora neza uyu munsi ubona ko amakimbirane koko agenda akarangira. Amakimbirane arangira kubera ko abantu ahanini usanga ava ku bintu bitari binini, ariko uko agenda akura bakagenda aba manini cyane, biza no kuvamo n'ubwicanyi cyangwa se no kwiyahura. Ntitwakwirengagiza ariko kandi nanone ingaruka za jenoside nazo ubona ko hari abantu basa n'abafitemo ihungabana, cyangwa se hari n'abandi ubona ko amakimbirane cyangwa se imyitwarire ituma habaho amakimbirane mu muryango ishobora kuba inaturuka ku ngaruka za jenoside. Aha ndatanga urugero, iyo ufashe nk'abantu bafunguwe kubera icyaha cya jenoside barangije ibihano byabo, usanga hari imico bigiye muri gereza bagashaka kuyizana mu muryango, ugasanga biteye amakimbirane. Niho higirwa navuga nk'ubutinganyi cyangwa se no kuba abantu barabaye ba nyamwigendaho. Umuntu uko yamenyereye ko agendana agasabune ke mu mufuka ari muri gereza, yagera no mu rugo akagira agashaka ko ariko bikomeza, cyangwa agashaka ko yenda yagira n'agakono ke yihariye yitekera. Ibyo rero usanga nabyo nibyo turi kugira ngo dufashe n'abo bafungurwa kubategura hakiri kare kugira ngo bamenye umuryango bagiyemo. Theogene wa Flash, umushinga wo ku Gatsinsino ni umushinga ntabwo ari uwa hoteli ahubwo ni umudugudu ndangamuco, cultural village. Ni umushinga n'undi tugifite ku mutima kubera ko ni umwe mu bizatuma n'ubundi Nyanza nk'igicumbi cy'umuco cyangwa se Nyanza igomba kuba izingiro ry'ubukerarugendo bushingiye ku muco n'amateka. Ni umushinga dufite ku mutima n'uyu munsi, tutarahagarika nuko gusa kuwushyira mu bikorwa byagiye bitinda kubera n'ibibazo bigenda duhura nabyo, cyane cyane n'ibishingiye kuri iki cyorezo cya covid. Umuntu witwa Minani Innocent rero ikibazo cye numva yarakingejejeho, kandi twasanze ko nta mpamvu yo kumwishyuza imisoro, cyane cyane kumwishyuza imisoro y'ahantu atagifite. Icyo ngicyo ni ikintu tuzakemura, kandi nibaza ko nta kibazo gikomeye kirimo, ko twamaze kubivugana n'inzego bireba kugira ngo ahangaha uyu muntu ye kwishyuzwa ibintu adatunze. Abasigaye abaturage umushinga ntabwo twawuhagaritse, turacyawukomeje, ariko ubutaka baracyari ubwabo. Usibye uyu nguyu hari igipande kimwe, ariko nawe turamwishyura igipande cyasigaye vuba kugira ngo nawe yumve ko atekanye. Amasoko ya ndaburaye yabivuze neza ko amasoko ya ndaburaye twayahagaritse kubera situasiyo y'icyorezo turimo. Hari ubundi twigeze kuyihagarika, icyorezo kiracogora, twongeye kuyarekura n'ubundi cyongeye kiracogora, kirongeye kirazamuka. Uyu munsi rero
Enda nuko wenda abantu baba badafite amakuru yose, ntabwo ari muri Busasamana gusa aho turi gushyiraho ingamba zikomeye zo kugira ngo turebe ko icyorezo cyacogwa. Hari imirenge tubona ko icyorezo kiri kuzamuka cyane, harimo Busasamana. Niyo mpamvu amasoko ya Ndaburaye turi gusaba ko rwose kubahiriza ingamba hari ubwo bigenda binanirana, twaba turetse tukabasha ku buryo tubanza kwirinda kugira ngo icyorezo ikibanza gihagarara. Niyo mpamvu rero turi gusaba ko abantu bakomeza gufatanya kugira ngo twirinde iki cyorezo, ahatari ngombwa tuhareke. Prudence w'igihe muri gahunda yo gutuza neza abaturage, uyu munsi imibare imeze ite? Nk'uko nigeze kubigarukaho, hari abaturage twari twigeze kubarura muri 2017, bari bagifite amazu ameze nabi. Uyu mwaka turangije kubafasha gusana amazu yabo bose, ariko ntibivuga ko abafite amazu ameze nabi mu karere ka Nyanza barangiye. Ni igikorwa kizakomeza, ni gahunda izagumaho igihe cyose hakiri abantu bagaragara ko bafite amazu ameze nabi. Hari kubafasha icyambere tubafasha ni ukubibibutsa no kubereka icyakorwa, bakabyikorera ubwabo. Haba hari abafite imbogamizi cyangwa se ubufasha bakeneye, nabwo tukabubagezaho, cyane cyane bikozwe n'abaturage ubwabo, abaturanyi babo. Ibi rero ni gahunda tuzagumana kugeza igihe tuzavuga ngo nta muntu n'umwe usigaye utuye mu nzu imeze nabi yenda kumugwira cyangwa se ifite umwanda. Ariko ntabwo uyu munsi navuga ngo ikibazo cyakemutse. Icyarangiye n'abo twari twabaruye, ubu turimo turabarura abandi kugira ngo turebe nabo. Bari 497. Ku bigega, ese ku bigega hakorerwa iki? Kuki hitwa ku bigega? Iyo ugeze hariya hitwa ku bigega, hari ahantu hari ibigega binini nyine. Ibigega binini ngira ngo abantu bazi ko hitwa ku bigega gusa, ariko ntabwo bazi ko n'ibyo bigega bihari. Ibigega byo guhunikamo imyaka, ni ibigega byubatswe n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa muri myaka ya za 1945, nyuma y'inzara ya Ruzagayura. Ibyo bigega rero byubatswe icyo gihe, uyu munsi birakoreshwa na Minagri. Ni ibigega bihunikwamo imyaka n'uyu munsi, kandi bifite kapasite igera kuri toni zirenga 3,000. Uyu munsi rero niyo mpamvu hitwa ku bigega. Ibyo bigega birahari, ni ibintu bisurwa, n'uwashaka kuhasura nawe yahagera. Niyo mpamvu hitwa ku bigega. Uyu munsi abantu tumaze kubarura batubahirije amabwiriza kuva iki cyorezo cyaza cyangwa cyatugeraho, bagenda bahindagurika. Ariko mu bo tumaze gukurikirana cyangwa se twufite mu mibare yabo, baragera ku 8,000, hafi 500. Bakaba bamaze gucibwa miliyoni zigera kuri 63. Numva ko ni muri aya mezi yose guhera umwaka ushize twatangira gushyiraho ibihano, ni nako bihagaze. Hanyuma Aimable Wahuguka, ikibazo cyo gutunganya ibishanga n'igishanga cya Rubuyenge. Nibyo hari ibishanga byinshi byatunganyijwe, bimwe bigenda binangirika, hari n'ibindi bitaratunganywa. Ariko amakuru natanga cyangwa se n'abaturage bakorera muri Rubuyenge nabaha, ari Rubuyenge, ari Burakari, ari na Nyarubogo, ndetse turimo turasaba ko na Budubi yinjiramo. Ni ibishanga bizatunganywa ku bufatanye na RAB muri iki gihe tugiye kwinjiramo, bizongera kuba rehabilite, gusanwa, kugira ngo byongere bikoreshwe neza. Turabizi byaharagiye hangirika, ariko tunasaba ko n'abaturage bagira uruhare mu kuprotejaho kugira ngo bajye bagenda barya inkombe z'umugezi, aho kugira ngo umugezi ukangirika. Ikindi ni uko hari umushinga wa Green Amayaga wo kubungabunga ibidukikije mu mayaga. Uyu nawo ufite inshingano zo kubungabunga amabanga y'imisozi ya biriya bishanga kugira ngo bidakomeza kwangirika. Ni gahunda rero ikomatanyije
twizera ko izatanga umusaruro mu gihe kitari kirekire. Hanyuma ku bijyana n'ubuzima, uyu mwaka twabonye ambulance ebyiri, mu by'ukuri ntabwo zirahaza, ubundi twari twihaye intego ko buri mwaka tugira ambulance byibura yo kongera kuzisanzweho. uyu mwaka tugira amahirwe tubasha kugira ebyiri icyarimwe. Turacyakeneye kugira ngo tubashe kugera ku ntego, ntabwo turayigeraho, turacyakeneye ngira ngo nk'izindi enye, ariko turacyashaka uburyo nazo ziboneka mu gihe cya vuba. Hanyuma ku kijyana n'ubwisungane mu kwivuza, uyu mwaka urangiye turi kuri 95 n'ibice 4. Mtengeraho ni ku kibazo cya Joyeuse kuri Kigali Today bijyana n'imisoro, numva nayo nabigarutseho. Target y'imisoro ikijyana n'icyo navuze ku muhigo wo kugaruza amafaranga cyangwa se inguzanyo za sako ku gihe, ni izirebana n'abakozi ba leta baba barimo sako, ko byagendaga bigaragara ko hari abakozi ba leta bambura sako bagasa nk'abayihejeje, ariko uyu munsi nta mukozi wa leta wo mu karere ka Nyanza, haba umwarimu cyangwa se umukozi uwo ari we wese ufite amafaranga ya sako yarengeje igihe cyo kwishyura. uyu munsi niko bihagaze. Mituweli numva nayivuze, kugaruza imitungo leta yatsinzemo abantu mu manza, mu by'ukuri ni umuhigo watugoye. Twari dufite intego yo kugaruza miliyoni 139, ariko ikigaragara hano 129, kuko 10 zagaragara ko ari abantu batari abo mu karere tutazi aho baherereye. Ikigaragara ni umuhigo wagoranye kubera ko abo bantu benshi cyangwa bose ni abari barafatiwe mu kunywa cyangwa gucuruza ibiyobyabwenge, harimo urumogi na kanyanga. Ni abantu rero usanga nta kintu na kimwe batunze, nta n'icyo babakuraho, ndetse nabo ubwabo hari abagifunze, hari ahubwo nabo dufasha kurusha uko bafasha bakwishyura. Aha rero ni umuhigo watugoye kubera iyo mpamvu, ku buryo muri miliyoni 129 nta miliyoni twabashije kugaruza uyu mwaka. Contribution cyangwa se uruhare rw'abafatanyabikorwa rwatanze iki? Mu by'ukuri ngira ngo wenda na Louis Pasteur ari bukigarukeho, ariko ni uruhare ni contribution nini, numva nta kimurekera kaza kuba ari bukigarukaho. Samson wa BTN, isoko rya Nyanza ni ruto ugereranyije n'abarikoreramo cyangwa se n'abashaka kurikoreramo, kuko uyu munsi ni hatoya pe ugereranyije. Tunishimira ko n'ubucuruzi bugenda bwiyongera, ariko dufite umushinga twarangije inyigo yawo yo kugira ngo twubake isoko rigezweho rinini. Gusa nk'uko nabivuze, n'ubundi ni umushinga nawo utarabonerwa uburyo bwo kwishyira mu bikorwa. Turacyaganira n'abikorera ubwabo kureba ko babasha kuwushyira mu bikorwa ubwabo, ariko nk'akarere twamaze gukora inyigo yo kugira ngo turebe ko yashyirwa mu bikorwa. Kimwe na gare, inyigo ya gare yarakozwe, naho dutegereje bamwe mu bafatanyabikorwa bari biyemeje kuzubaka gare kugira ngo turebe ko ari uwayifata akayubaka. Deja inyigo yararangiye, yaranishyuwe. Ishuri rya Sainte Trinité riri mu murenge wa Kigoma, ni imyitwarire cyangwa se imikorere ihagaragara idahwitse. Nibyo, ni ishuri dukurikirana kenshi, hakunze kugaragaraho ibibazo binyuranye, ndetse n'uyu munsi nk'uko wabivugaga hari imyitwarire yagaragaye itari myiza, haba ku bakozi ndetse no ku banyeshuri baba muri iryo shuri, navuga abashinzwe discipline. Biri gukurikiranwa, hari ibiri gukurikiranwa mu rwego rw'ubugenzacyaha na RIB, ariko natwe nk'ubuyobozi hari turi gukurikirana bijyana na discipline ubwayo, ari abanyeshuri ndetse n'abakozi, ku buryo ibihano bigomba gufatwa kugira ngo iriya shuri naryo ritange ireme ry'uburere n'ireme ry'uburezi. Ntabwo rero turabizi, kandi n'ejo narahasuye kugira ngo dukurikirane icyo kibazo. Hari ibiri kuganirwaho rero n'indi ngamba zizafatwa, wenda ntavugira aha ngaha, cyane ko hari n'ibikiri mu iperereza. Hanyuma Calixte wa RBA, abantu
bigabije ishyamba rya Kibirizi rikomye, nagira ngo mbabwire ko atari parike ahubwo ni ishyamba rikomye. Ahangaha naho maze iminsi tunagiyeyo, twashyizeho n'itsinda rihuriweho n'akarere, ikigo cy'amashyamba n'ikigo cy'ubutaka, kugira ngo turebe koko imbago zariya shyamba, tunarebe abaturage bavuga ko barituyemo kuva kera, ese barihawe nande, barihabonye gute ko ari ishyamba rikomye kuva kubw'umwami Mutara Rudahigwa nk'uko wanabivuze. Aha rero twaganiriye n'abaturage, tubasaba ibyangombwa, tuza kurangiza igikorwa kitarangiye cyose, kuko n'umuyira ishyamba rirahari ryo muri Kibirizi ryararangiye kuri barura, no kureba ngo umuturage ufite icyangombwa cy'uburyo yahawe ubwo butaka atari ukubwiha ninde, kugira ngo uwo muntu uzagaragara ko yahawe ubutaka mu buryo bwemewe n'amategeko. Nyamara uyu munsi ishyamba rikomye, uwo nguwo azahabwa ingurane ariko agarure ubutaka bwa leta. Ubigaragara ko yabwihaye, icyo gihe azagarura iby'abandi ku neza. Nuko rero ikibazo giteye, gusa raporo ntirarangira, twari twashyize iryo tsinda riracyakora akazi karyo, kugira ngo niturangiza noneho tuzicare. Ariko abaturage twatangiye kuganira nabo, duherutse kugerayo tubaganiriza, tubereka ibyo byose, tubasaba ko banakusanya impapuro zibemerera kuba bafite uburenganzira kuri ubwo butaka, kugira ngo tuzabishingireho dufata icyemezo. Kiracyakomeje rero, ariko turizera ko kitazatinda nacyo. Umuhanda wa Gatagara mu by'ukuri nawo umwaka ushize twari twizeraga ko tuzawukora, ariko birananirana kubera ingengo y'imari. Uyu munsi ubwo twari tugiye kuwukora duhita dukora n'inyigo, ariko inyigo yabo yararangiye. Turizera ko umunsi nabwo ingengo y'imari yabonetse tuzahita tuwukora. Turabizi ni umuhanda ufite agaciro kanini kandi umeze nabi, umuhanda utari na muremure, utagera ku birometero 3. Kuwukora rero natwe turi ku mutima, ariko inyigo yawo turayifite, hasigaye ko tubona amafaranga yo kuwukora. Imirenge iri mu burengerazuba bw'akarere igaragara nk'aho yasigaye inyuma. Ngira ngo wenda twareba neza niba ari gusigara inyuma, ese no gusigara inyuma mu bijyana n'iki. Ni ahantu hateye mu buryo butandukanye. Ni ahantu h'imisozi, hari amashyamba ateza abaturage imbere, hari amabuye y'agaciro nka Nyagisozi, ndetse n'indi mirenge buriya nayo yagiye igaragaramo amabuye y'agaciro nubwo bataratangira kuyacukura. Ariko ubundi ntabwo nanavuga ko hasigaye inyuma cyane, gusa ntihateye nk'amayaga nk'ahantu hatari imisozi miremire kandi hera kurushaho. Ngira ngo nicyo kintu yenda cyahatandukanyije, ariko ntabwo twakwirengagiza ko Rwabicuma, Nyagisozi na Cyabakamyi hari n'umushinga wahagiye kugira ngo uzamure abaturage baho. Umushinga witwa Nyanza 23 cyangwa se Rwabicuma, ni umushinga ukora muri iyo mirenge 3. Ariko hari n'icyerekezo Kigali, n'umushinga nawo watangiye gushyirwa mu bikorwa witwa koridoro Kaduha Gitwe. Ni umushinga uhuza uturere 3, Nyamagabe, Nyanza na Ruhango, kugira ngo turebe ko ako gace koko gasa nk'akafite ibibazo byihariye katezwa imbere. Uwo mushinga rero turawukorana mu bufatanye n'intara na RAB na Minagri ndetse na Minaloc. Hari ibikorwa byinshi rero biteganywa nabyo, twizera ko bizatuma n'ako gace kazamuka kagatera imbere. Gusa imiterere y'imbere yako ntabwo izahura cyangwa se izagenda kuri izashingira ku byo wenda ikindi gice cy'akarere gishingiraho, kuko n'imiterere ntabwo ari imwe. Itsinda rya Twunze Ubumwe ryo mu murenge wa Muyira ku nkunga ryabonye, ndetse n'itsinda tunashima cyane ryimakaje cyane ubumwe n'ubwiyunge mu karere kacu ndetse no mu gihugu, ryabonye rero inkunga y'imishinga 3 bari bafite. Harimo umushinga wo korora inka no korozanya. Inka zaraje zose barazibonye, ubu ngubu abambere barazibonye 10 kugira ngo bazajye borozanya n'abandi. Hari umushinga wo korora ingurube,
nawo waratangiye urakora, hakabamo n'umushinga wo korora amafi. Umushinga wo korora amafi rero nk'uko Calixte yawugarukagaho, ni umushinga watinze gushyirwa mu bikorwa. Rwiyemezamirimo wari wahawe isoko na diyoseze ya Gatolika, ya diyoseze ya Butare, kuko ni umufatanyabikorwa muri uriya mushinga. Yatinze kurangiza ibyuzi, ariko uyu munsi ibyuzi byatewemo amafi, RAB yateyemo amafi ku bufatanye na RAB, ku buryo twizera ko mu minsi iri imbere uzatangira gutanga umusaruro uko bikwiye. Kandi umushinga nawo dukurikirana, havutsemo ibibazo binyuranye turabizi, niyo mpamvu twagiye dukurikirana. Uyu munsi tukaba twishimira ko amafi yamaze kugeramo, nubwo yatinze umushinga ukadindira, ariko turizera ko mu gihe cya vuba uzabyara umusaruro. Reka rero Pasiteri agire icyo yunganira cyane cyane ku bijyana na JAF. Ngira ngo hari naza kuvuga kuri domene ku yindi, ariko muri rusange ibikorwa bya JAF byakozwe kuri miliyari 3 na miliyari 141 n'ibihumbi 919 na 857. Muri ayo rero yagiye muri za domene 3. Domene ekonomi hagiyemo miliyari 1 na miliyoni 58 n'ibihumbi 53 na 633. Noneho domene social hagiyemo miliyari 2 na miliyoni 25 n'ibihumbi 198 na 587. Noneho mu miyoborere myiza hagiyemo miliyoni 38 n'ibihumbi 678 n'amafaranga 37. Muri ayo rero hagiye hakorwamo ibikorwa byinshi bitandukanye, ndetse byo kubivuga byatwara umwanya, ariko muri ayo hari ayahise aboneka ahuza n'imihigo y'akarere kari karahize. Muri izo uko ari miliyari 3 nk'uko tuzivuze hariya haruguru, miliyari 1 na miliyoni 102 n'ibihumbi 143 n'amafaranga 2 yagiye guhita direktoma yinjira mu bikorwa by'imihigo y'akarere. Akarere kari kahize ibikorwa bimwe n'ibyo abafatanyabikorwa bagize, noneho biraza baza muri bwa bufatanye dukorana bihita bizamo. Impamvu rero ibi bigenda gutya ni imwe, hari imiryango n'imwe iba itegamiye kuri leta, usanga idahuza ane budgetaire n'akarere bitewe n'aho bakura amafaranga. Bityo rero ibyo bateguye ugasanga hari igihe bategura abandi barateguye mbere gutyo, ariko icyo biriho biracyagenda biba harmonize ku buryo hari igihe bizagenda bigahura. Iyo ni challenge rero tugenda duhura nayo, ariko nanone icyiza kirimo ni uko byose biza kwita ku bibazo by'abaturage bari mu karere ka Nyanza kandi bikabikemura. Noneho kuko no mu bihugu yose itakora ku bibazo byose by'abaturage, ubwo ikitakozwe ikitagiye mu muhigo n'ubundi abafatanyabikorwa baragikemura. Murakoze. Urugero natangamo ko muri economic harimo isoko ryubatswe mu murenge wa Mukingo ahitwa mu Kigogo, yubatswe na Action Aid. Hari amakoperative yateguwe ku buryo bw'ubuhinzi bwa kijyambere, ndetse no kubika umusaruro no gutunganya neza umusaruro. Amakoperative 18 yarahuguwe. Hari gutoza abantu gutera ibiti byera imbuto. Byarakozwe gufasha imiryango imwe, hamwe no gufasha imiryango imwe gutera bya biti bivangwa n'imyaka. Hari ihene 118 n'ingurube 21 byatanzwe na RDO. Hakaba gukurikirana neza, twamugeze kumva cya kibazo cya za ECD. Harimo
ONG zagiye zifatanya n'akarere ka Nyanza kugira nka CCN na FXB ndetse na AVC, byo byaragiye bijya mu baturage kugenda bifatanya n'akarere kujya muri monitoring yabyo, ndetse aho babonetse ibibazo bakaza bakabiganiraho n'akarere kugira ngo habeho nk'ubuvugizi kugira ngo cya gikorwa gifate imizi kandi n'abaturage bazageraho barushaho kuzigana. Hari ibikarabiro washing stations 13 zubatswe. Hari abarihiye amashuri abana ko harimo umuryango umwe warihiye abana 120 bakaba n'ibikoresho byose, ibyumba 14 by'amashuri, tuwarete 20 n'ibiro ebyiri z'abarimu n'ibyumba 2 icyumba cy'umukobwa 2. Ibyo nabyo byose byabonetsemo. Gutoza igikombe cya inkongoro y'umwana. Hari abafashe mu nkongoro y'umwana bafashije imiryango 50, ndetse ubu bakaba bakomeza kugenda babafasha no kwiyubaka mu buryo bwo kuva mu mirire mibi, ndetse hakaba harishyuwe abaturage 5,200 ku bwisungane mu kwivuza. Hari abatanga ibitabo mu mashuri, ndetse bagafasha no kugenda batoza abarimu kugira ngo tuzagire ireme ry'uburezi. Muri make harimo abagenda noneho muri good governance, mujya mubona ahantu hose mugera ku mirenge musanga imihigo y'akarere yose ihamanitse kugira ngo abaturage bayimenye, abafatanyabikorwa babigizemo uruhare. Ikindi gikomeye cyane kigenda kigaragara ni amakimbirane ndetse n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse n'irikorerwa mu ngo. Ibyo byose hari abafite amatsinda bagenda basapotinga yo kugenda bagira, ariko gikomeye cyane navuga sorezaho ni ubumwe n'ubwiyunge. Aho niho cyane twebwe tuza nk'amadini, aho uhereye kuri iriya gahunda ya leta y'ubumwe n'ubwiyunge no kugira ubutabera bwunga, aho za manza zagendaga zinanirana ubu hasigaye zigera ku 1000 nazo twizera ko muri iki gihembwe cya mbere ubu dusigaye twicarana mu madini. Noneho ugasanga umukristo wo muri Anglikani yenda yahemukiye wo muri ADPR cyangwa wo muri Isilamu, noneho twese nk'abanyamadini tugahura tukagenda tugasura ya miryango. Ahenshi ufite ubushobozi akishyura, bakagira barangira ko noneho bagatangira uburyo bwiza bwo kubana. Aho niho mwambisemo Kiliziya Gatolika, hariya paruwasi ya Nyamiyaga, hano paruwasi ya Nyanza, ADPR hano bimeze neza, mujya mubyumva nk'abanyamakuru, ndetse n'ahandi hose. Ubu tugeze ku rwego naho dusinyiganya n'imihigo n'akarere ibyo tugiye kuzakora. Ubu nko kurwanya covid, ubu mu madini mu karere ka Nyanza dufite icyumweru, dufite ukwezi ko kurwanya covid, aho buri cyumweru mu rusengero dutanga iminota 30 tukareba umuntu ubihugukiwe akaza agatanga ikiganiro, noneho ubutumwa busanzwe bukagera. Kuko kugira umukristo urwaye covid, sinzi ko waba ugifite umukristo uzaza gusenga cyangwa ushaka ijuru. Ubwo rero ibyo ni bike mu byo muri mu bikorwa mu bafatanyabikorwa, ariko abafatanyabikorwa bagira uruhare rwiza kandi turimo gushima. Murakoze. Murakoze cyane Pasiteri. Mu by'ukuri nk'uko bivuze ibikorwa nibyo ni byinshi. Ibi ni bimwe mu byo yibutse, ariko ibikorwa ni byinshi cyane dukesha abafatanyabikorwa. Niba tuvuga ngo miliyari 3 zisagaho miliyoni 141 ibikorwa ziba zikoze ni byinshi, kandi dushimira ko ubufatanye tugirana cyane cyane bushingiye ku igenamigambi rihuriweho kandi rikorewe hamwe no gukorera hamwe. Kugira ngo rero namwe nk'abafatanyabikorwa abanyamakuru namwe bashimire, namwe twakoranye byinshi, twafatanyije byinshi muri uyu mwaka.
inkuru zanyu ziradufasha, ari izo gutangaza ibyo twakoze, ari izo kutwereka ibitakozwe neza, ari izo n'abaturage baba banyuze bati mudufashe kugira ngo ibintu tubimenye, byose turabibashimira kandi tubizeza n'ubundi gukomeza gufatanya kugira ngo twese tugire umuturage utekanye, uteye imbere kandi wishimiye akarere ka Nyanza. Ndabashimiye cyane. Tuguhaye ikaze kuri Rwanda Star TV. Niba utarakanda subscribe, kandaho noneho amakuru yizewe kandi acukumbuye atazajya gucika.